murakaze neza kuri BK Facebook TV aho mugiye kubana nange Iriza Yvette hamwe nange Bruce Inkari murangira turi kubazanira rero udushya twinshi cyane be turi kubazanira Yvette bemeze bite naho ushobora kubigeraho na Bank ya Kigali ku buryo bworoshye nta kindi bisaba fungura konti yawe ku mafaranga 5000 ubashe kuba umwe mu banyamahirwe batsindira ibihembo prize aha rero ni muri promotion cyashya BK yabazaniye yitwa Bigereho na BK iyi promotion twayitangirije muri Expo aho ibintu byaragehoza reka tubere kubyara imeze Bigereho ni uburyo Beka yazanye cyangwa se tombora nazanye bwo kuba wabasha gufungura konte muri Beka niyo udasanzwe ufite konte noneho wamara gufungura konte ukabashyiramo amafaranga ariye juri 10,000 ukaba mu banyamahirwe bagomba kujya muri tombora Bigereho jewe nkurikije uko igikorwa na cyumvise umukiriya ashobora kuba yafunguza account yitwa Bigereho agatangira yizigamira kuva ku 10,000 cyangwa se n'andi arenzeho ushobora kwifunguriza kwishami rya Beka irya ryo ryose ubundi nawe ukaba umwe mu banyamahirwe bazatsindira ibihembo muri Bigereho This was BK Facebook TV stay tuned for more updates with Bank of Kigali